Turongera turabasuhuje nanone, mukomeze mugubwe neza cyane. Uyu munsi turi mu kagari ka Byahi, ni hepfo yo mu Kiziba gato ukase ikorosi werekera ku musigiti, hari agahanda uba unyuzeho, ako gahanda niko turimo, akamureba, tubazaniye iyi nyubako iri mu kibanza gifite ubuso 300, ifite ibyumba 4, ikagira tuwarete 2 mu nzu, ikaba ifite umwanya wa parikingi hano ushobora kujyamo imodoka 2, urumva ko ari ahantu heza. Iyi nzu irabura amasuku, urabona ko ibura na porutayi, ifite inyuma umwanya w'igikoni ndetse na tuwarete zo hanze, turaza kubibereka. Iyi nzu turayigurisha ku mafaranga make cyane, miliyoni 25 z'amanyarwanda, ni amafaranga make kugura iyi nzu iri kuburaho amasuku makeya ndetse n'ibindi bikenewe, nko gushyira porutayi hano no gutunganya hano mu kibuga cyayo imbere y'inzu kugira ngo ubonemo parikingi ihagije. Murabona neighborhood y'ahantu ukuntu iteye, amazu arahari kandi nayo meza, murabona ko ari umudugudu utuwe. Iyi nzu ikora ku mihanda 2, dukomeza kugira ngo tubereke hahandi mu gikari, kugira ngo muzabwiye ko kuva hahandi kugera hano ifite 25 ku 10, murumva ko ifite ubuso butari buke. Tugera hano turabona igikari kirimo dushe na tuwarete, hakabamo n'igikoni ndetse n'indi space washyiramo ibindi bintu. Uyu ni umuryango uhinguka inyuma uturutse mu nzu wo mu gikari. Hano hantu turagurisha kuri ya mafaranga twababwiye, miliyoni 25 z'amanyarwanda. Mutwandikire kuri 078 300 8755.